sijiji. Ni wakiri kireka. Wakiri kireka. Wani kibaruwa. Ni katibu mkuu. Ni katibu mkuu mwakiri barua. Ah dusetse koko. Yagari metre jire karago. Ngo ya iza nyanya ninde team manager ninde. Wa muti maraje gwaiza ba musaka gutya eh no zana riko adiri yatunguze kuri ferwa faiza ayeze muri parking aji nikure adusetse ati murabesha tuzabagarura ese koko ibaru wari yanditse eh ngo yayanditse ariko ngiyewe ntayo nabonye ariko yanditswe babishize mu nyandiko yego abasifuza shaka nabaga nabasifuza uyu ni Eric eh ni Eric ngabo Eric eh ibaru yanditswe Ari yari muri stade igitambara cyaruguru umuhondo ni Eric umuntu igitambara cyaruguru mwakucize nibwo yagizwe international ese twagiranye ibi bibazo ngimusanze ngo yarahumirije cyane oya ikibazo ahantu kiri ese aba nibo bari bari kumwe musanze ko ari batatu oya ariko ndibaza juste ntago yarahari wepfuye naramubonye ndamuzi juste ntago yarahari naramubonye ni ambonye wepfuye naramubonye ndavuga icyaruguru cya juste nakucyuriye Eric Eric yari Eric yari musanze. Je de rero buryo utagera muri stade ari byinshuri yindwe utabona. Mbona ni impamvu nyinshi zo kutajyayo. Eh buryo ari byinshuri yindwe. Ariko iyo uri muri stade iyo tuvuze igitambara cya ruguru ni cyo abasifuzi batatu kamarade yongere iyo uvuze igitambara cyangwa cyo hepfo ni cyo hino ni cya ruguru. Icyo hino ni iki ngiki cyambaye umutuku. Icyo hino narakibonye. Icyo hakurya ni cyo cyambaye umuhondo. Eh oya Eric yari yari musanze. Iki hagati bisifuri hagati iyo irazwe. So Iyo uri muri stade ubu ngubu amakipe asigaye yaragabanye abasifuzi cyangwa asigaye yaratwerirewe abasifuzi kandi abantu bari muri stade hariya biragoye kubyemeza cyangwa se kubihakana ni ba bantu tubona birirwa iruhande rw'ayo ma ekipe barimo aba team manager abarimo abatoza gishe twicaramo n'uyu musaza w'i Rwamiko abarimo aba préparateur physique aho ngaho rwose bakagushimangirira bakubwira bati uyu n'uyu w'ikipe uyu n'uyu w'ikipe rimwe na rimwe nabo basifuzi bari bakajya baseka bakabihorera bakakubwira bati iyo batsinzwe aba batoza byose babitugerekaho iyo bafashe icyemezo ushobora igihe ushobora kwibeshya ariko n'igihe ushobora kuba bitanabayeho wakumva ko wagomba kumusifurira gutyo ariko byari kugenda ariko abasifuzi batatu umuntu uri kubabona bari kuri YouTube ni rwose tutabeshyanye mwabagabo mwe bakubwira ko babatwirira ikipe ya APR abantu muri stade bavuga ati oya batsaba bacu ngumva umuntu ufana wa Kiyovu arimo kuvuga ati oya tabangaba nimba baje naka so gereyo ni wahantu ngaruka nkareba niba ugiye no kwandika wenda nibaruwa ushobora kuvuga uti wenda kubera action iyi ni iyi niyo mpamvu nabazaga se iyo baruwa wenda baruwa bayibonye tunareba icyo bashinjwa abo basifuzi uvuga uti yaksini ni yakoze munsi y'uyu n'uyu sinyemera ariko ubundi mu byukuri yakoze kanizi yose kagabona umunyamakuru mugenzi wacu gushyira uriya munzani ubundi ku isi ntago bindi bintu nako bibaho njyewe nakujarika kubaza yego sorry gato castar nge nta nubwo mbifite ikibazo kwa kweri ntago mbifite ikibazo kuko nko kumva kwa Abduru bamutwerere ya pere iyo nko kumva ngo Samuel bamutwerere yo sporto kumva ngo isiyaka amutwerere Kiyovu ntabwo ndabigeraho ikibazo yego ariko nyi ikibazo mfite ni kinyi waba Abduru waba Furani uwo wese umwuga wakora ugusifura yego ushobora gukosa nibyo uri kuvugisha ukuri hari igihe wakora iyo herere sibyo ariko nge numva conscience professionnelle uwo waburi wese wikwemera gira plus de concentration reka mbivuge mu rugo buryo gira plus de concentration mu mwuga wawe ku buryo ibyo bintu bitaba repetitif kuri ayo makosa runaka turi kugenda naruka yego gose abasifuzi batagira ngo hari n'ikibazo kiba kiri personnel hagati ya tutuvuga n'abariye ariko nge birambabaza kumva ko icyo kintu kigomba kuba repetitif kuri wowe wowe ubwawe kwanza kuko abantu bavugira ku makosa jarike nago abantu bavugira gutyo abantu bavugira kuri evenement zabaye kuri action yabaye ku gikorwa cyabaye wiha chance abantu bukomeza kuvuga kuri icyo kintu uri umusifuzi igerageza ugire plus de concentration kuri cyo kuri ako kazi urimo
kuko uri umucamanza ahantu ngewe nsigaye ngira ni mungenge cyabisigaye binatugorera hano mu kazi kacu buriya ubundi ibi biba byabaye ubigiraho avi cyangwa se wagira icyo uvuga uhereye wenda nko kumusifuze twese ko turahana umusifuze urimo gisinjura kubwira abantu ngabudura sifura nabe boye bumenye inyaba kise mfite kugira gute bivuze yaba ramaranga mutima yanjye unavuga ushingira kuri action yabaye nahera kuri action wenda kere kuvuza uti hari ikintu kigaragaza byagenze gutyo ikintu kigoye mbona federation yakoze banareba niba atakunyira kugitekerezaho ku isi hose bibaho nago ugomba gukora pressure ngo nuko akazi bakora nabo nakazi kabe expose oyo no ku isi hose harimo abarubitre batwerera ama equipe award web yarubaho so ariko ikibazo ni kimwe niba nakitwemerera mu Rwanda ko nabasifuzi babivuyemo twe nkitangazamakuru bashobora kugira icyo babivugaho muri media ku maxio y'abagenzi babo reka niho hano nubasigaye ari n'ikibazo reka nkubwire ruka reka biremewe biremewe reka nkubwire uvuga se reka nkubwire ikintu kimwe kuvuga ku isose biremewe babandi bari tayaringa bamaze kuri tayaringa reka nkubwire ikintu kimwe barababujije njye mbona kuri football ya hano wacu oya barana defendana n'aho ushobora kubwira mugenzi we ngo yakuzibe yose aba bavandimwe baraduha umwanya wo kuvuga noneho twagiye ndavuga ntawa kubujije ibibazo byabayeho muri football ya hano wacu mu Rwanda bigenda binasimbura nuko abayobozi basimburanye ariko ikintu kiri très dangereux mbona muri iyi minsi kuri ruhago ya hano wacu mu Rwanda imiragende b'umukino usuzuguritse cyane kandi biraturuka ku miyoborere imiyoborere asanga ntibindeba barasa nk'abantu badahari fragments zakomeje ziri mu kibuga zira ahantu hose hagize uruganda rwa ruhago ya hano iwacu mu Rwanda hose franchement ubuyobozi bw'umupira hano w'amaguru hano iwacu mu Rwanda buri muri absenteeisme iteye isoni ni nayo mpamvu twavuye noneho mu mupira ahubwo turi muri komedi kuko iyo uvuye mu bahanga mu bushoferi bageze mu kibuga mu gutoza ukaza umbwiye nyuma y'amasaha makeya ukangeza ku maclub yihaye uburenganzira bwo gusaba kwanga abasifuzi ibyo byumva ku meza ye hari ugutera inkunga ruhago ya hano iwacu mu Rwanda mpamya kuyashyira muri pubere kandi ibyo bigaruka ku barimo bayobora umupira igishoboka ni iki ikipe yose ku isi ifite uburenganzira bushingiye ku bifatika bwo gutanga complaint ku misifurire mu buryo bwanditse ariko hejuru yo gutanga complaint ukanifuza ikiza kuva muri complaint watanze ukanasijera icyo wowe wifuza cyava muri complaint yatanze iyo nta grade administration iyo nta grade administration tanga complaint n'ibifatika byanze kuza mu mategeko agenga abo basifuzi harimo ibihano bagenerwa byanashoboka niba biri muri code yabo interne y'abasifuzi bakamugukiza ariko ngiso icyo si cyo kibazo ikibazo nicyo jarike we wahereyeho abayobora abasifuzi baba bahoraho n'abatorwa nanjye utajya ku kibuga ni ukuri koko ko mucuruza imipangire y'abasifuzi ari naho havuye abasifuzi bahabwa ikipe iniyi ni ukuri ko mwaremye umuryango waha amakipe ashobora kuza gusaba abasifuzi ku mikino yabo ni ukuri ko mwaremye iyo miryango ijado biragoye ko wa ubu noneho biragoye ko mwaze nange kiraho ukigezweho noneho ikigezweho yego buri ekipe ifite umukomisiyoneri muri komisiyo y'arbitrage muri umusifuzi buri ekipe ibyo ni ibintu wumva ntabwo ari ibintu none akubwira kuri plateau ngo twaje tubyemeze biragoye ikintu hari ibintu bibiri hano hari ikintu kimwe shehe yavuzeho gikomeye mbere na mbere witanga icyuho cyo kugira ngo abantu baze kuza gukritika ibyo wakoze babishyira hano cyangwa hariya kuko hari amakosa atambuka mu by'ukuri ayo makosa bikarangira
byemejwe ko umuntu abigizemo uruhare nkana. Iyo rero wa musifuzi wasize kuri iyo ekipe tukabona buri gihe wibeshya kuri iyo ekipe, icyo gihe kiba ikibazo. Ikindi kintu cya kabiri, akazi bakora ni akazi kagoye sometimes, n'igihe natwe tuburana ku mavideo tukaza kubyemeranya nyuma yo kuyivureba nk'inshuro eshanu. Hari icyo utazakuraho kandi undi we nasiba mu isegonda. Hari icyo utazakuraho muri football. Hari icyo utazakuraho ku isi nzima no mu gikombe cy'isi turimo turakibona. Ejo bundi abavandimwe ni Shehe na Sidik ni mu mari ku mukino wa Cameroon. Twese ntitwabonaga ari woroje zose aho byose. Nyuma se ntibaje kutwereka ko ahubwo umusifuzi ntawe umuhanga nkawe. So ntago uzabuza umufana abari umusifuzi abari n'umutoza, abo bantu babiri muri football bazamenye ko abafana ku isi nzima bihubwo bubasha. Kubera iki? Ururimi n'inyama yigenga niko freedom of expression y'urwo ruganda yubakitse. Ariko tujye mu bifatika, ibyo je ariko ntago bizakuraho ko tubona n'amakosa naringe kuvuga ngo adafite ibyo.